Karibu nanone ku Gasusuruko TV, urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye nk'uko mubizi maze kubimenyera. Genda Josiane Iradukunda ngiye kubagezaho ikiganiro uyu munsi, ariko mbanje kubasuza mwese abakunzi bacu badukurikirana umunsi kundi aho muri hose. Ngiye kubagezaho ikiganiro cy'uburyo ushobora gutekamo idegede. Abakunzi bacu benshi barabidusabye ngo tuzabereke uburyo ushobora guteguramo idegede cyangwa se igihaza cyangwa se umwungu, byaterwa naho uri no kubyita. Ubwo rero ngiye kubibereka uyu munsi nicyo nabateguriye mu buryo bworoshye. Mbibutsa ko uramutse ufite amazi y'ibishyimbo watekesheje ibishyimbo wayakoresha, ni uburenganzira bwawe. Nuko ngiye ntayakunda, iyo nayatekesheje nago numva nyine mbikunze cyane, mba nshaka kibe gifite isura y'umwimerere wacyo igihaza. ngiye niko nkira. Rero tugiye gutangira. Murabona nakuyemo imbuto gusa, nacyogeje nkuramo imbuto gusa. Ndumva ntabatengushye cyane mu kubereka uko ngitegura. Noneho ntabwo ndi bukoresha ibipande bingana gutya, ngiye kongera nkatemo iki muri iki ngiki, nkatemo ikindi gipande gutya. Ndatekereza ariko byaba bimeze neza. Noneho ndaza gukoresha umunyu n'amazi byonyine n'isafuriya, nta kindi. Urumva ko byoroshye cyane. Abari mu mahanga mudukurikiye turabasuhuje cyane, turabasuhuje kandi tubifuriza kuguma mutuje, mugume mu rugo kandi mufite n'ubuzima bwiza. Niyo mpamvu umuntu tuvangamo ibiganiro bigiye bitandukanye. Tugiye rero gufata amazi dushyire mu isafuriya, duteke idegede ryacu cyangwa umwungu cyangwa se igihaza, byaterwa nuko ubyita. Reka noneho dutangire gushyiramo amazi mu isafuriya. Tuba dukoresha ibipimo kugira ngo umuntu aze kumenya ngo hakoreshejwe amazi angana gutya. Ngakoresha amazi ibikombe 3 byonyine, nayo hari igende buze kuyakuramo idegede ryanjye nirishya akirimo makeya. Noneho reka tugiye gushyiramo umunyu, niturangiza dushyiremo idegede ryacu. Turashyiramo akayiko kamwe k'umunyu konyine gatoya, kandi neho tugiye gushyiramo ya madegede yacu nk'uko muri kuyabona hano ku plateau. Ngiye kuyashyiramo. Ntabwo ushyiramo wubitse gutya, ushyiramo wubitse gutya, kuko ino parti y'inyuma, iyi ngiyi y'inyuma niyo iba isa nk'ikomeye kandi ntabwo ari buze gutindaho. Rambikamo gutya. Murabona ko tumaze kuyashyira mu isafuriya. Noneho tugiye gupfundikira, dutegereze iminota 20 ku muriro uringaniye, turebe ko uko araba amaze kumera. Ndatekereza riraba ryahiye, ariko hari amadegede akomera, hari n'ayoroha. Ubwo turaza turebe iminota dushobora kuyakoresha. Murabona ko byahiye, tugiye kubyarura. Mwakoze kubana natwe rero bakunzi b'Agasusuruko TV. Hari abantu benshi bagiye badusaba indyo nyafrika cyangwa se nyarwanda by'umwihariko bari hanze. Tubatuye rero iyi ndyo kandi n'izindi ziri inyuma. Ndatekereza tugiye kubara iminsi turajya tuvangamo utwa kizungu duke, ariko nyinshi twibande kuri nyafrika. Rero abantu mwagiye mudusaba ibintu bitandukanye, niwo mwanya, ariko munakurikirana n'ibindi biganiro byacu tugenda dushyiraho. Ni ukuri mudukurikirane kandi muduhe ibitekerezo byanyu biradufasha cyane. Ngaho rero muze kuryoherwa nimutegura iri degede cyangwa umwungu cyangwa igihaza, uko waba ubyita kose. Ngiye nukunguku nkitegura, ariko ubaye ufite n'amazi y'ibishyimbo bikunda, waba ariyo ukoresha kugira ngo ukoreshe ari amazi asanzwe. Gihindura ibara kikajya gusa shokora ukuntu, ubwo ari cyo ukunda wagikoresha. Muze kuryoherwa. Imana ikomeze ibarinde. Na Josiane Iradukunda. Bye.